ukubera iki mu mirire mu migaburire bana bacu noneho bikajya no mu bakuru habuze iki ndababaza nimwe mbaza mayors ibyo mvuga murabibona cyangwa ntabwo mubibona murabizi murabibona murabyumva cyangwa nuguta umwanya reka nze mbegere niba ari byo mushaka murabibona ntimubibona birahari kubera iki microphone we Raza kunyihanganira narambiwe amadiskuru ntabwo ashaka ko tuganira mumbwire ikibazo ni iki nta nubwo mwumva nonese birabyo murabyumva iyo muri murandeba murambona muranyumva bameyazi bari hehe muranyumva ni iki ikibazo ni iki ikibazo umuntu yahora asubiramo buri munsi ni iki abana bakirwa ku mihanda ntibajye mu mashuri twarashyizeho uburyo buri wana wese agomba kujya mu ishuri ikibazo ni iki nuko mukorana n'abo mudashaka mutishyiriyeho hagira usubiza ndabaraza hano ni mutansubiza turashaka igisubizo kugezeho tukibonera mumbwire abandi nidutaha mwe muraza gusigara hano aho muri bujye mutanshubije ikibazo kibiki ntabwo mujya kureba abo muyobora ntimuzi uko babayeho ariko ikibazo cya mbere ntaha gihera uyobora abantu adashobora kugira icyo avuga iyo bamubajije ubwo nyine niho ikibazo cya mbere kiri ariko nababwiye ngo ntabwo muri buva aha ngaha mutanshubije twebwe turi buhave ariko mwe ntabwo muri buhave murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika izi mayikorofone ntabwo zikora none akoresha iyo ngiyo koze nyakubahwa perezida wa repubulika nk'uko mubitubwira ibibazo turabibona kandi mwarabitubwiye inshuro nyinshi n'abayobozi batandukanye barabitubwiye ariko nyashobora kwemeza nyakubahwa perezida wa repubulika ko twagize uburangare bwo kuba tutaragiye tujya mu baturage nk'uko mubivuga tukumva ko gukoresha inama bihagije ariko ubu ngubu aho tugiye turi mu baturage tubasanga mu ngo zabo nubwo tubona twaragize ubukererwe ubona ko bishobora guhinduka njye nuko mbibona kandi naho umwanzuro twafashe abandi ku biri hose ariko barabizi iby'abaturage bararana n'amatungo kirwara amavunja mu rwanda basigaye bavuga rwa mbere mu bintu byinshi ku isi ubu murashaka ko bavuga no kurwara amavunja iyo mushaka ikibazo ni iki ubu yaba avugiye yarangije mwe nta bindi mufite kuvuga murashaka kurwara amavunja
Yes. Wakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Uko mugenzi wanjye abivuze nibyo koko ikibazo turakizi kandi turakibona. Munabitubwiye inshuro nyinshi ariko nyakubahwa Perezida wa Repubulika hari ingamba twafashe twihaye n'igihe ndetse n'abayobozi bakuru bari aho abandi barabizi twatangiye ibiganiro n'abo bireba bose. Va mu biganiro jya mu bikorwa. Hari n'ibikorwa. Wihaye igihe nyuma y'ikindi gihe dukomeze erega ibyo mvuga bimaze imyaka. Ntabwo hakiri igihe cyo kujya kuganira. Twihagiye nyakubahwa Perezida. Muganira ibiki si ko mubibona kuki mutajya mu bikorwa. Nabikorwa mu kuganira iki kuganira muraganira ibiki bitazwi. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nk'uko mubivuze igikwiye ni uko dusohoka mu biro kuko mu nzego z'ibanze. Ubundi mubikoramo iki? Haba harimo iki? Hari iki mu biro mukora mu bibahezamo? Mama mubara amafaranga yababanye menshi n'ukongera tukajya kwegera abaturage kurushaho kuko mugomba kwegera abaturage. None z'ubundi abaturage babashyiriyeho iki? Kuko nyakubahwa Perezida wa Repubulika mubasimbuke mubarenge mubanyure hejuru nka ya mashanyarazi yajyaga banyura hejuru bakavuga ngo bayabona banyura hejuru gusa ariko bo ntabwo bajya bayabona. Niko namwe mugenda nk'ayo mashanyarazi mubanyura hejuru mukigendera. Ubwo rero ndiho ndabibutsa ngo turaza kurwana muri iyi minsi rwose mubyitegure. Ubwo rero ko nzabageraho nabanje kurwana hari abandi bantu ndwaye hano nabo. Abaminisitiri ureba nabo ntabwo bandusha imbaraga nabo ndaza kurwana badakurikirana nabo. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ikibazo kirahari turakizi twarakimenye tugisaba imbabazi ku makosa agaragara ariko mukimenye ryari? Niyo mukimenye ejo bundi ikintu kimaze imyaka 10-15 tukivuga. Tugiye gushyiramo imbaraga nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nk'uko mubivuga ni ikibazo gikomeye kandi ubu twahagurukiye mu kwezi gushize abayobozi batandukanye bacu nabo twakoranye umwiherero. Mu by'ukuri navuga ko bafashwemo ingamba ko muri uku kwezi kwa gatanu tutakabaye tukibana n'uyu mwanda mu baturage bacu. Ubu rero twarahagurutse kandi turizera ko mu by'ukuri iki kibazo tugiye kurangira kuko kimaze kurambirana. Murakoze ariko ubundi murawukunda uwo mwanda.